ndakora iki koko sho ukuri hangana haguruke pe hangana Nawe mbona se wambaye ibirinete? Aho ngo. Ariko reka kugira. Cyikora ubundi ubumye Jacques ubunda mubona we. Ari nahase? Sharahari. Debora. Shamana, ndikuri mbonye uko muganiriza na muganiriza. Aramukunda se cyane uzicyane mukobwa bamo. Isangangira ndamuhumuriza nyine no gufatirana amahirwe. Uko bashwanye gufatirana amahirwe. Uko bashwanye gufatirana amahirwe. Nibyo. Umeze ute se? Nibyo neza. Urakomeye cyane. Yego. Yego mana. Ko nta muntu ukoma hano se bagiye he? Jeanette na Yves tare bagiye ku gasantire kugura inyama ngo tukwakire. Nibyo. Ariko ndabona umeze neza. Ariko nari gukumbuye cyane. Yego. Inchwe. Sha. Sa rero ndatinze. Arakana uriye. Nakuzani. Urumva mahugurwa rero narindi hari umu mama twari turi kumwe afite umukobwa we ucuze imyenda mu mujyi ubwo rero umukobwa yambwira ati akagakanzu rwose kamushire akambare dore genda wipime ubunduze ndebe uko bimeze sibyo yego aho kambare Rwose
rwose ukagumana ubumwe ukambaye urumva ngaho ngaho ngwino ngwino nguhe akaji hano dore ibintu twakoze n'ubugambanyi twivanze mu rukundo rw'abana uri kumva twivanga mu rukundo rwa Sara na Jacques none dore gatabazi yaje umba bare rufunga umuntu ibi bintu gatabazi nabimenye azanye curabije urabizi ikintu akunda Sara nkubizi ndabizi ubwo rero ufunga umuntu uzacaceke ahako sirika nkubaze jani ubona ngiye ndu umwana w'igicucu ku buryo nyina akivamo nkabivuga ereka ashobora kubimenya azabibwirwa n'iki kandi reka nkubwire bucya bucyana yandi umukwe abari umukwe nubwo gatabazi yanga Jacques ejo yamukunda bikagutunga azamukunda ariko ngiye kubimenya nta makuru ufite ukujya umenya ko gatabazi akunda Sara ujye ubimenya ejo yatwihindukana neza neza tukabona kunze Jacques bikaducanga ejo hari ikintu ugomba kumenya gatabazi nawe aragukunda ubusereka nkubwire ufite umwuga wawe ukora ukorera amafaranga uri umukobwa mwiza yakwanga sagakunda ndemwe iki cyane aho buruzi ko muri kino cyaro cyose rero umukobwa mwiza urimo nisha ndabize ntago yanya sibyo arikira ibaza aramutsamenye ko ubu bugambanye kose tugenda dukora asa ndi kuko azazabikirwa ni nyine zafunga mu munwa narafuze cyo ni ngufuri n'ufunguzo na utaye muri toilette usikusetse umva ntazagira umuntu ubimenye ese zabibwirwa niki kandi hari ikindi kintu ugomba kumenya ejo bundi yaramamagaye gatabazi sikuntu yambiye nicyo nkukunde kuri naze kwikubwira kugira ngo ndeke azabikwibwirira yaramagaragara tumva buriya mukumba nishishisha Jeanette ndamukunda ati we nawe mukobwa mba numva mwiza no nange babizi nagiye mbicomamo mubwira ukuntu uri umuntu mwiza mubwira ukuntu dufasha uraragukunda nukaza ugira ikibazo sawa ariko na ugomba kubigira ibanga kuko umva gatabaza bivumbuye ntubizi nahita nkwihakana cyane rwose ngaho ni mujye munyumvira gupanga ibipangu n'abantu none nta kwihakana unyihakana se gute nge urumva ntashwana na gatabazi hejuru yawe ujye unabimenye nudafunga umunwa gatabaza akabimenya nzakwihakana mvuge ko ibi bintu ntanabizi ngaho ni unyumvira ubwo rero biragusaba iki gufunga umunwa ugaceceka nzavuga ko ibyo bintu ntanabizi ntagunze kuzi ko njye nahita nihindukirana ahubwo nkahita mfasha Sara none wagahita akundana na Jacques ubwo rero biragusaba guceceka ahubwo mu isi ntibyagenda uko uri umuntu mubi ke none njye nasenya urugo rwawe kubera wowe koresha uko ushobora nyine nawe wuba ko rwabo nafe hano niyo yayo ubwo se kutangiye kundamirwa hakiri kare aya shere twakinaga usangize ngo uri serige ni nagiye kwihina ariko nyine nawe urabyumva mba nkubwiriyemo hoye nyine nange ikintu nakora cyose ubwo nabite ubwo seranye nkavuga ngo Jeanette ngarampfasha ngo tukankamuja kuko ibyo bintu byari bifitse bigire vuba ubane na Jacques nawe bishyiremo imbaraga baraga gusa se ko nashyize n'amaguru n'amaboko n'umutwe byose ariko mba mbona byananze ngo nyine nakunde mana nkuko ujye wumva amasengesho ngo izamfashe Jacques nkunda kuko nkoresha uko nshoboye kandi munyumve imana se yanga abanyabyaha ukagirizana n'imana kandi warasaza uzi ko ikintu cyose wakora udasinze kitakunda uzi ko nyarana bisengera sage ukomeza useke wa muntu mu gitondo uzi ko mbyuka ngase nkavuga uti imana wamfashije Jacques mwumva mpamagara akambwira ko ari njye yakunze ibyo ireka nkubwire rero ibintu by'ubugambanyi ntibizamo imana komera abantu se b'indaya bicuruza ko babona abakiriya ntabwo baba bajya gusenga cyangwa abajura ko bajye kwibanaga umujura ajya kuyavuga uti Imana umfashije umunsi nibampa reka nange mbyuka nsenge mbyuka aho gutsenyera uvuga uti wamfashije Ivete akabana na Jean nkabona vuba ya hatazamperanya na noza agatabaje ahubwo ni utanavuye aha wazana bivuga ayo koko Imana nange nazabivuga nange ahubwo ujye ufasha unsengera ujye no mu butayu usenge uvuga uti mfasha ababana ubutayu bwo ntabwo nawe jana ahubwo mpubwe w'ikintu uzajya ukora wehe ujya wijijisha mu gihe nyine musaza wanjye ahari wereke nyine Sara urukundo wese ntubizi nzajya mwereka urukundo biteye ubwoba nkeke ko umwishimiye ku buryo nyine atazakuvumbura humura ntabwo azabivumbura reka gahunda ni iyo ngiyo kuko ni kuri mbanye na Jacques nakishima ugiye uza nko kunsura i Kigali tubana iki se si ibyo nshaka nanjye nshaka ko mubana eba mbitekereza mbatekereza ndi i Kigali mbana na Jacques turi kumwe Dina urarahiye n'imbere y'Imana ko utazongera
gutuka sheri wanje ko ntabwo ndakwisubiramo uvuga ngo afite ubumuga bwo kutabona ibyo birahagije rwose binsezeranye kutazonya kubivuka ubundi nanjye nkwereke inkundi nkunde ngurira amastire ngurira imyenda ariko ndagukunda gashiki kanje keza cyo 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 akujaka ngusezeranye nanjye uransize nakindi ndukubwira umva reka nkubwize ukuri nurahira kutazongera kuvuga cyaki mana kirakizina nge kirambangamira ukaje uvuga ko afite ubumuga bwo kutabona my sister I promise you sure I promise you ko usezeranyije ko njyewe Dina aha azongera kuvuga ko afite ubumuga ari ruhuma nyine nyine none se si byanyuma ndaje mvuga ko afite ubumuga kutabona yes aho ngaho ni fresh I love you my sister ariko nanjye ngomba kunsezeranya kugusezeranya ikintu ndigushaka what Jacques urabona Deborah ndamubona Deborah ni umukobwa mwiza umukobwa mwiza ndabibije ndabizi kuva kera zesubize ko yari mwiza uteye neza ubonye icyo nafite ubonye nafite ubonye umaswe nawe gusa nyine Jacques umva kubwira ibyo bibuno ni ibi kubanza wumve Jacques uriya mukobwa na mama aramukunda kandi Jacques ntabwo nshaka kuteza gutera mama agahinda ntabwo dushyire mu byago utedina Jacques uriya mukobwa ntabwo tumukunda akunda wari wa mubona nagutumukunda ese uragira ngo nubwo afite ubumuga bwo kutabona uragira ngo Debora mu rusho bwiza ariko wowe nabwo ahubwo reka none nkubwire n'izina rye bamwita Sara Sara umva ni mwiza ni mwiza ijana ku ijana komeza ngaho komeza umbwire Sara ni mwiza ni mwiza pe cyane kandi amukunda maso yawe ariko ako Jacques ni gute wazana ikizira mu muryango ikizira mu muryango se ni iki kizira mu muryango wose usara urimo kuvuga eh ako umukazana utazaze kuvomera nyirabuka amazi mugihe azaba wenda yamusubira ibyo ni ibyo mu cyaro umukazana nyirabuka atabwiye mama nzamushakira umukozi none se Sara azabaje kuvoma azabaje kuba umukozi wo mu rugo Jacques ndakumva so nkunda mushiki wawe byatari subiye undi warongoye Debora Debora Jacques Debora ni umukobwa mwiza akuzi ko Debora kuva secondaire na primaire yari uwa mbere ibasuzanye Debora mu muryango wacu twakishima kabona nabo gutahira ubukwe b'abasirimu nigeze no kumva Debora afite abantu benshi baziranye nigeze no kumva mama ari kubanga ariko ngo Debora ngo ngo ni umwana mwiza ngo azubwenje ariko mbabarira zana Debora oya ibyo urukundo ni urukundo rega n'ubuntu bw'ubugoryi urukundo ntirureba ibyo ngibyo ngo umuntu azubwenje ngo yiga university ngo umuntu mama aramukunda ngo umuntu afite amabuno ngo umuntu ni muremure ngo umuntu ni mugufi ngo umuntu arabyibushye ngo umuntu ni inzobe ngo umuntu ni igikara urukundo nyarukundo ntirureba ibyo Jacques nkunda Sara kandi ahamva kugira iyo umukobwa yashyingiye umusaza wese w'umutanga amufashe gutya kumutanga Jacques nuramukushyingira ngo niriya hamwe ntuzigere untanga mu bukwe bwanyu kuko ntuzabura umusaza wawe urongeye Jacques nta nubwo nzagutahira ubukwe ugomba kurongora Debora mvimbere tumuka nanjye rampumye ntagonyisha tumuka mvimbere sa ngambira rero ko kuntu kwishura ibimeze ntagaze bite urabona ntabwo nigeze manya basha kubona umwanya kubikurikirana ariko none nigeze kirageze kumbwira uko bimeze
byagenze bite ku ishuri ejo bundi twakoze n'ibizamini mbona amanota menshi cyane reka reka nibyo se eh yego sha urumva se wagize neza rwose byari byoroshye se cyangwa byari bikomeye byari byoroshye eh nta kintu cyakugoye muri byo no no mwarimu yarishimye Mireo. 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 murugo kuko mu byukuri uhashaka mwiki reka mugasi wenda reka cishima kiya hanyuma tuvugane neza twitonze rwose nk'abantu mu byukuri ibyawe kunabyumvise urashaka kugira ngo ufate mushiki wanjye Sara umwangize koko nibyo biguhuruturi I Kigali bikakuzana ukaza ushogoshera inzira yose no muri uru rugo umushaka iki niki gituma umugendaho kugezana n'aya masaho n'inzi ko ibintu byarangiye erega nabwo nacika muri uru rugo kuko hari umuhunda kandi uhabwe kandi mukundo ukunde rwa mu rukundo rwa ariko ni komite cyangwa ufite ibindi bintu bwihishimye ariko nani mu bugira nani mu bugira koko reba Sara ukunda meza reba ibibazo yikoreye none hayongere yikorere n'ibindi bibazo byawe ushaka kumutera urabona ufite ibiro bingana iki urabona angana gute koko ugomba kwikorera ibibazo bye akikorera n'ibibazo byawe ushaka kumutera wa mugabo reka twumvikane twumvikane rwose uyu mwana aribabariye muhereza amahoro uko bifata ntabwo ariko bimeze none bimeze bite uzakora iki kugira wumve ko ufite urukundo rwa nyarwo ntabwo mbonye ntabwo mbonye ibaze niba nturuka I Kigali nkagera za Nyabugogo nkatega nkerekeza ina urabona koko mba ndi gukina Sara ndamukunda kandi mukunda urukundo rufite gahunda kandi ndeganya ko ariwe izambere mu ibyo bintu ntabwo ari byo kuvuga nonaha uje hano uje kuvuga se ko uzamugira umugore nibyo bikuzanye hano ako Sara ndamukunda inkore iki kugira icyo ese uratunga abagore banga wa mugabo eh ariko narumye koko ako sa warakowe ibyo bakubwiye ko mfite umugore n'abana icyo ni ikinyoma ndarahiye n'imbere y'Imana nta mugore mfite ariko umugabo uba muzima uri hakana umugore n'abana bawe koko Thank you.